nuko bamuzana hano muri Gasanze mu murenge wa Nduba twebwe abaturage tugasaba yuko bamurasa mu baturage kuburyo na wa wundi uri gutekereza nk'ibyo uyu nguyu yakoze na ubwe byamuhisomo kuryo na watagira igitekerezo cyo kwica ibyaje kuyobera aba baturage batuye mu mudugudu wa Nyakabungo akagari ka Gasanze mu murenge wa Nduba n'uburyo kinga uyu mugabo witwa Gabunani Pascal ngo yarasanzwe ari umurokore ku rwego rwo hejuru yewe ngo dore kunana ikiyobyabwenge na kimwe yigeze ngafata ngo kuva bamumenye gusa batunguwe nuko ngo mu masaha ya saa munani yaje kurwana n'umugore we akamukubita ishoka mu mutwe gusa akamuhusha bikarangira yituye hasi umwana akaza kuvuza induru atabaza abaturanyi ngo babibaza bakaba babatabara bityo uyu mugabo ahita afata ishoka ayikubita uyu mwana mu mutwe ahita asiga ubuzima mu gihe uyu mugore nawe ngo yarasigaje akuka gakeya ngo bahita bamujyana kwa muganga umudamu yari yarahukanye ataha ku wa mbere ejo bundi ubwo rero amaze gutaha n'ubundi amakimbirane yabo bayakomeje ejo rero n'iri joro rero ngo nibwo yafashe ishoka urumva yari yarabipanze atemagura umugore we amajije kumutemagura urumva umwana na nyina umwana yatatse atabaze ubwo rero yagize ngo n'umugore aramwishe ahita yicana umwana umudamu rero ariko we kubw'amahirwe ndi kumva ko ambulance yamujyanye kwa muganga mu gicuku ameze nabi ariko we ntarashira mu mwuka cyenda nibwo yishe umwana bari kurwana umugabo n'umugore none umwana agenda baza ati ese urahora iki mama urangije abaretse nyina abakubise umwana agashoka aramwije aba baturage kandi bakomeza bifuza ko ngo uyu mugabo yahanwa by'intangarugero ngo kuko ibi ngibi bikomeje kurambirana muri uyu murenge wa Nduba yicishije ishoka umugore ngo yamukubise ishoka mu gahanga umuntu ari kugira gute ariko buratwe bw'ababyeyi bunako ducitse iki umugongo kintu abanyarwanda bamwe na bamwe bishyiramo bigize inyamaswa ngo ndajya barambika ndajya kujya ibigori ni bamushyana bamuri umukure natwe bamurase tubuye ngo nuwo ari ufite icyo kintu imanye nabitekereza ku mugabo cyangwa bitekereza ku mugore nashatse nawe buri wese bitekereza ngo bitekereza gute ituvemo niba abantu batarafashe simbizi urareba nka genocide yabaye mu gihugu yaduhaye isomo sinzi impamvu rero abantu ubwicanyi babushyize imbere uyu mugabo yari umuturanyi twebwe tukifuza yuko noneho leta yatwemerera kujya kuko iri kujya kumuha ibigori ariko kugira gute ari kwangiza leta umwana ejo ari kuzabyara ari umujyambere ejo ari kuzarira abana bacu we bamujyanye kumufunga ari kurya ibigori bya leta ari kugenda akabyimbirayo undi nawe arimo arabura twebwe abanyarwanda icyo abaturage bandu bicyo twifuza nuko bamuzana hano muri Gasanze mu murenge wa Nduba twebwe abaturage tugasaba yuko bamurasa mu baturage kuburyo na wa wundi uri gutekereza nk'ibyo uyu nguyu yakoze na ubwe byamuhisomo kuryo na watagira igitekerezo cyo kwica umugabo yigeze undi mugore gusaba gatandukana ikindi kandi ngo n'uyu mugore nawe yigeze kuba afite umugabo nawe baratandukana bityo baza kwihuza uyu mwana waje kwitaba Imana akaba ari uyu mugore yazanye muri uru rugo nyamara kandi ngo n'uyu mugore ngo uyu nubwo yakubiswe ishoka mu mutwe nawe ngo yaratwite umwana w'uyu mugabo ari nawe wa mbere bari bagiye kuba bakwibaruka BTN TV twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Nduba gusa ntibyadushobokera ubwo BTN TV yavaga muri aka gace uyu murambo wa nyakwigendera wari utarakurwa ahangaha yiciwe kuko urwego rw'ubugenzacyaha ribu rwari rugikora iperereza mu gihe uyu mugabo bikekwa kwishe umugore w'ingwe yahise yishyikiriza sitasiyo ya polisi ikorera ahazwi nka Jabana Ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali ubu sahwizi no mu masiba sahwizi nta muyobozi tugira mudugudu ntawe tugira aba baturage batuye mu murenge wa Kiziguro ni mu kagari ka Mbogo baherereye mu mudugudu wa Jyamuhuzi bavuga ko kutagira komite yuzuye y'umuyobozi bw'umudugudu ari imbogamizi kuri bo dore ko bagaragaza ko nugiyeho ngo atamaraho kabiri buriya niba mudugudu adahari mudugudu n'umuhuza bikorwa niba adahari se ibya bikorwa bizahuzwa bite kandi adahari impamvu kano gace nta muyobozi mudugudu bagira
amaraho amasaha abiri ndavuga amasaha ngewe kwera ubuti kumvise buri aha ngaha bwe bugenda bugira gutya mudugudu bakamuvuga amagambo babe bamuvuga batengwa rya ruswa agahita higa amati ngewe mvuyeho ejo nakwamba ngo nyo agasururu kwa runaka ngo ni ngo nicupa bamuhaye agahita avaho birabangamye cyane nubu ngo kugeza ubu ngo tumaze ngira ngo ameza ngaha tudafite mudugudu nubu ngubu nuko hano hashobora kuba ikibazo runaka washaka mudugudu ukamubura wa muturage akabura raporo imujyana kuri rwisumbuye kubera kubura mudugudu nyuma yuko ayoboraga uyu mudugudu yeguye ku nshingano hasigaye hayobora uwari ushinzwe umutekano gusa nawe akavuga ko kuba bakora komite y'umudugudu ituzuye nabo usanga ngo bibavuna cyane ndetse ngo zimwe mu nshingano ntibazuzuze nk'uko bikwiye kubera yuko uwo mukuru w'umudugudu yagize ikibazo aregura arangije kwegura kubera ko yari wari umwungirije nk'umukuru w'umutekano izo nshingano ze mba nzifite ariko ngiye ndi umukuru w'umutekano noneho bambwiye mu gitondo ngo nkora akandi kazi ndavuga ati nta bushe rwose ntabwo nabona uko njyayo kuko twari twiriwe mu bintu byinshi ubwo rero nyine ako kantu kabonekamo yuko hari ikiburamo ntabona uburyo nanjye naruhuka nyine ngo aba baturage kuri iki kibazo bagaragaza nk'imbogamizi iki nicyo gisubizo bahabwa n'ubuyobozi bw'umurenge wa Kiziguro batuye mu wenda kimwe n'ahandi birashoboka yuko komite y'umudugudu yabituzuye ariko nk'uko mubiza amatora nayo agira uburyo yoruganizwamo kugira mu rwego rwo gusimbuza inzego ntabwo umurenge ufite uburenganzira bwo kuvuga ngo umudugudu yavuyeho twagira twakoruganiza amatora muzi ko ibyo bikorwa na komisiyo y'amatora mu buryo bwo kugera gusimbuza inzego ubwo rero sinzi niba mudugudu yavuyemo ntabwo bivuga yuko komite yose bisenyutse icyo twababwira ni uko baba bihanganye inzego tukazishishikariza zigakora ibyo zigomba gukora kandi zigakora nka timu ni umuntu umwe ntaba ari we wikorera umudugudu ku mutwe kandi hari abandi bafatanyije ariko ubwo n'igihe nikigera bakaduha uburenganzira bwo gusimbuza n'abo ngabo bagiye bavamo tuzagenda tubasimbuza gukenera zimwe muri serivisi zitangirwa mu nzego z'umudugudu ntibazibonere ku gihe izi nizo mbogamizi ahanini bakunze guhura nazo bitewe n'uko uyu mudugudu batuye utagira umuyobozi uwuyobora bagasaba inzego zose zirebwa nabyo kuba bagira icyo babafasha nabo bakabasha kubaho bafite komite yuzuye umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo. Mu rukino nijoro mu masaha 9 narabyutse nsanga nawe nyina avuye hanze tubisikana nawe nanjye njyayo nawe ajya aryama. Uwimana Jacqueline umwana mukuru muri umuryango w'abana batatu basizwe na nyina nyuma yo kwiyambura ubuzima yiyahuye mu kiyaga cya Mugesera naho ise akaza kujyanwa muri gereza bagasigara ari bonyine avuga ko yatunguwe no kubyuka isa 11 agasanga inzu baba mirangaye nk'aho baraye badakinze kugera ubwo yagiye kureba umwana muto muri uyu muryango akamubura mu cyumba yari yarayemo bagatahwa n'ubwoba ko yaba yiyahuye nk'uko byagenze ku mubyeyi wabo ibyatumye biyambaza ubuyobozi nk'uko abitangaza kuvugwa n'ubwo umwana nongeye kumubona ko nahise nsinzira ubwo bwarakeye nikanguye mbyutse mbona urugi rwo mu gikari rurarangaye ngira ubwoba ati ko umuntu uri kwavuye kuri wese ukasiga udakinze urugi nzi ngo araryame noneho arangije nkabakabye kubura mbona nawe umwana uhari ndahamagara cyane mbajije muri umuntu arambwa atari kuri tuwarete ngiye kuri tuwarete nawe ndamubura nibwo nitabaje umuturanyi ndamubwira ati mutuye ndamubuze twese ubwabo uratwica tucaka iby'ingenzi byo kuba wenda dutekereza ko twatekereje nabi nyine tubatse yaba yagiye ku kiyaga bimeze bite Nkusi Theoniste ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu wa Rukumberi mu murenge wa Rukumberi mu karere ka Ngoma avuga ko muri urwo rukerera yaje guhuruzwa n'aba bana babiri bavuga ko babuze muri umuna wabo muto baba ubuyobozi ndetse n'abaturanyi bagatangira guhanahana amakuru kugira ubwo hamenyekanye ko umwana ari kwa Umuhoza Sandrine akaba nyina wabo utuye i Kigali ntekereza ibintu byinshi si yaba agiye kwiyahura nk'uko mama we agiye kwiyahura nahise mpamagara sosiyali w'akagari
noneho mpamagara na ribu wo ku murenge muha raporo ndamaze wamenye ko ikibazo twagize mu mudugudu wacu ubwo nibwo twashakishije mu baturanye turabaza hose nibwo batubwiye ko bageze no mu buyobozi hanyuma tuza kumenya yuko abayobozi baduhumurije yuko umwana yabonetse ari kwa nyina wabo nyina wabo uwo ngo umwana agiye Kigali none se nta bavugisha nta kina bamariye ni minerivare n'uyu nguyu wikonsoma akayishaka nyina wabo nyine yabafashe nk'uko afungisha se nta kintu na kimwe byabamarira kuko niwe baburana niyo mpamvu tuvuga yuko niwe uburana na se niwe tujya no mu rubanza niwe uhagurukaga akavuga ko se waba bana ari uhemuka niyo mpamvu tuvuga ko ari umufungisha Kwagerageje kuvugana na Sandrine Umuhoza kuri ubu udafite telefone usanzwe gukora akazi k'ubusekirite mu mujyi wa Kigali ntibyadukundira gusaba koresha badutangarije ko bagiye kudufasha kuba twamugeraho umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ari Dr. Murangira Thierry nyuma yo kumuha aya makuru akatubwira ko agiye kubanza gukurikirana Ese abo bana bitwa bande Abo bana umwitwa Uwimana Jacqueline niwe mukuru muri bo Mu butumwa bugufi yadushubije kuri WhatsApp yatubwiye ko umwana atatwa wahubwo yijyanye kuko byavugwaga ko hoherejwe moto ivuye Kigali igatwara uyu mwana mu gicuku ndetse ko aho umwana ari hazwi mu gihe Uwimana Jacqueline avuga ko nta na nimero ya nyina wabo bafite ko na nimero bafite atari ya Sandrine ahubwo ari y'umukoresha we natwe twakoresheje Jacqueline akavuga ko ubu bahangayikijwe na murumuna wabo mutoya udahari kugeza magingo ye biratubabaje cyane kuko uyu muntu aduhe mu nagaruko abarisubi ari ukutubabaza cyane kuko twa tumaze kwihuza nk'abana nyine twarakiriye ubuzima tubasha tunyurwa n'ibyo dufite ariko bizi isaha turahangaze naho papa arahangayitse kubona papa yumva ngo umwana ntago ari mu rugo twari adusize turi abana mu gihe biri budukundire kubona Umuhoza Sandrine ku murongo wa telefone mu makuru yacu ataha tuzabagezaho icyo avuga kuri aya makuru ibarushimwe biwukike V Christian BTN TV mu karere ka Ngoma mu burasirazuba bw'u Rwanda